Mwanje kwirirwa nshuti bakunzi b'umavu TV online uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezwaho nange Nsengimana Theoneste. Umuturage witwa haba kwitonda Jean Chrysostome wo mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi akagari ka Bugoyi usanzwe ukora imirimo y'ubucuruzi avuga ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge w'Imana Vedas yamugenzeho bikamuviramo gufungwa ni nyuma yuko asabwe ubutaka ngo bushyirweho isoko ry'imbuto nawe yarahateganyirije kuzahakorera indi mirimo aribwo ibibazo byatangiye bikaba ibindi amakuru agera ku kinyamakuru mu Bavu aravuga ko kugeza uyu munsi ubuyobozi bw'umurenge bwaje gufunga igipangu uyu muturage bumubuza uburenganzira ku tungo mu gihe yandikiye akarere agasaba kumurenganura akimwa amatwi ndetse nikagire n'icyo kamusubiza nk'uko abivuga abakwitonda Jean Chrysostome avuga ko ibibazo bye na gitifu umurenge wa Gisenyi byatangiye ubwo igipangu cy'inzu ye iherereye mu kagari ka Bugoyi muri uwo murenge cyagwaga mu kwezi kwa kabiri bitewe n'ibiza ntiyabyihererana abimenyesha ubuyobozi bw'akagari nabwo bukora raporo buyishyikiriza umurenge yagize ati nyuma yuko mbonye igipangu cyanjye gisenyutse kigateza umwanda dore ko cyegeranye n'ibikorwa remezo birimo umuhanda wa kaburimbo na radio y'abaturage ya Rubavu nihutiye kubimenyesha ubuyobozi bw'akagari bukora raporo buyishyikiriza umurenge nyuma y'iminsi 3 ubuyobozi bw'akagari bwanyandikiye ibaruwa insaba guhagarika imirimo yo gusana icyo gipangu nkagana inzira yo gusaba icyangombwa mu babishinzwe mu karere gusa ibaruwa yangezeho nararangije gusana igipangu cyaruzuye yakomeje ati kubera ari inama nagiriwe n'ubuyobozi bw'akagari bumbwira ko icyo cyangombwa gitangirwa amafaranga 1200 y'u Rwanda numvise icyo cyangombwa kukigira atari bibi nanyuze mu nzira abandi bose banyura ndagisaba ariko kugezana n'ubu nta gisubizo baramo uyu muturage yakomeje agira ati nyuma y'uko raporo igeze ku murenge ubuyobozi bw'umurenge butitaye ko nahuye n'ibiza bwanyandikiye ibaruwa kuwa 17 Werurwe 2020 incamande y'1300 y'amafaranga y'u Rwanda kubera ko nabashije kubaka igipangu nta byangombwa afite nyuma yo kuncamande kuwa 21 Werurwe 2020 ubuyobozi bw'umurenge bwaraje buhagarika ibikorwa nakoreraga mu isambu yanjye aho abakozi barimo bansudirira inzugi ubuyobozi bwahise bufata ibikoresho bakoreshaga ndetse n'inzugi zirafatwa bijyanwa ku biro by'akagari basiga inyandiko igaragaza impamvu ibikoresho byanjye byafashwe ati twahise twinjira muri gahunda yaguma mu rugo aya mande ntarayatanga ndetse nateganyaga kwegera ubuyobozi bw'umurenge nkabumenyesha ko nahuye n'ibiza bukankuriraho amande kuko nihutiye kuzamura icyo gipangu kugira ngo kidateze umwanda kandi nari mfite ubushobozi bwo kugisana uyu muturage yaje gufungwa akavuga ko imbarutso yabyo abona ifitanye isano n'uko yimanye ubutaka bwe ngo bucururizweho imbuto kuko nawe yari yarabuteganyirije ibindi bikorwa azabukorera abakwitonda Jean Chrysostome ati nyuma y'uko umuyobozi w'umurenge wa Gisenyi witwa Uwimana Vedas ndetse n'umudamu witwa Umurerwa Jeanne ukora muri maji ku karere baje kunsaba ubutaka bwanjye ngo babushyireho isoko ry'imbuto nkabahakanira kuko nari narabuteganyirije ibindi bikorwa byarangiye ye bambwiye ko bitazanyorohera kubona ibyangombwa ariko mu gihe naba mpabahaye ibyangombwa nabibona mu gihe gito abakwitonda Jean Chrysostome avuga ko yarenganyijwe n'ubuyobozi ubw'akagari kamuhaga isima ngo azikoreshe kuko zarimo zangirika mu biro by'akagari noneho akazabagurira izindi mu gihe bazaba batangiye imirimo yo kubaka ibiro by'akagari avuga ko yumiwe ubwo gitifu w'umurenge wa Gisenyi yamugerekagaho icyaha cyo kwangiza umutungo wa leta agafungwa yewe na gitifu w'akagari akirengagiza ibyo guhabwa iyo ngo ayikoreshe azayisubize ubwo imirimo yo kubaka kagari izaba itangiye byakozwe ku bwumvikane ndetse nawe abizi nyuma y'uko ngo ibyo bibazo bibaye ubuyobozi bw'akagari bwaramuhamagaye bumubwira ko gitifu w'umurenge amushaka aho ngo yamutegereje kuva saa 12 z'umugoroba kugeza saa 3 z'ijoro akihagera ngo yamubajije ibintu bibiri ati icya mbere wubatse kurutire yawe yagushijwe n'imvura nta cyangombwa urahabwa kandi urasabwa kuyisenyera kandi ukanyandikira inyandiko ivuga ko uyisenye namubwiye ko kwandika inyandiko yo kwisenyera nta bishobora uyu muyobozi ngo yabwiye uyu muturage ko andi mahitamo ya kabiri afite ari ukujya kuri polisi agafungwa nawe ngo amusubiza ko kuva yabaho atigeze abona umuntu wisenyera ati mubwira ko aho kugira ngo nisenyere yanjyana kuri polisi bakamfunga akomeza agira ati twagiye kuri polisi turi kumwe
na gitifu wa kagari twese ategeka ko batwambika amapingu ngo kuko twafunzwe nyuma nibwo ubutabera bwakoze akazi kabwo nyuma y'iminsi 11 nibwo twafunguwe nyuma yo gufungurwa nandikiye umurenge nsaba inzugi zanje bafatiriye bansubiza nyuma bamenyesha ko inzugi ziri ku kagari najya kuzifata wayoboraga kagari kabugoyi waje guhagarikwa no kunshingano ze ikibazo cye kikaba kiri mu buyobozi bw'akarere ka Rubavu nkuko yabibwiye umubavu yemeye ko iki kibazo akizi icyakora ngo nawe yagiye kwisanga yisanga muri gereza atazi uko bigenze uyu muturage avuga ko nyuma y'ibibazo byose yanyuzemo ubuyobozi bw'umurenge kuwa 19 nyakanga 2020 bwaje gufunga igipangu cye bumubuza uburenganzira ku mutungo we kandi atamenyeshejwe impamvu yabyo cyangwa ngo ahabwe inyandiko imumenyesha impamvu gifunzwe ntiyarekeye aho kuko kuwa 20 nyakanga 2020 yandikiye akarere ka Rubavu agasaba kurenganurwa ariko ngo kugeza ubu ntacyo karamusubiza umubavu twashatse kumenya icyo uyu gitifu wa Gisenyi Uwimana Vedaste ushyirwa mu majwi cyane n'uyu muturage maze ku murongo wa telefone atubaza ngo niba uyu muturage ibyo avuga bifitiye gihamya ndetse avuga ko ngo nta butaka bamwatse gitifu Uwimana Vedaste yagize ati ibyo ngibyo akubwira abifitiye gihamya tumubwiye ko uyu muturage nta yindi gihamya akeneye kuko ari we nyirubwite ufite ikibazo ati nta butaka twamwatse ku bindi bisobanuro waza tukaguha inyandiko twagiranye nawe twashatse kugira ngo tumubaze ibikubiye muri iyo nyandiko bagiranye n'uyu muturage kandi avuga ko nta butaka bamwatse maze telefone arayikupa kuva ubwo ntiyongera kwitaba twashatse kandi kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bubivugaho maze tugerageza telefone ya vice mayor ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Rubavu Fred Nzabonimana Deogratias tumuhamagara inshuro nyinshi telefone idacamo gusa nyuma yaje gucamo nabwo ntiyayifata Umusore bari kumwe n'abagenzi be babiri yarashwe arapfa mu ijoro ryo kuri wa kabishyura wa gatatu mu mudugudu w'amajyambere akagari ka Musezero murenge wa Gisozi ubwo yakekwagaho gucukura inzu y'abandi yafatwa agashaka kurwanya abashinzwe umutekano mu ijoro ryake nibwo mu mudugudu w'amajyambere humvikanye amasasu bivuga ko yarashwe na polisi irasa umujura ngo waruje ayirwanya uyu musore yarashwe yari kumwe n'abagenzi be babiri bacukura urugo rw'uwitwa Ezekiel Nzabandora ariko batarinjira mu nzu munyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Gisozi Providence Musasangohe yabwiye Musake dukesha inkuru ko biriya byabaye mu ijoro ryakeye hafi saa 8 z'igicuku avuga ko amakuru bayemenye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ariko bariya bivuga ko ari abajura barimo bacukura urugo rwa Nzabandora nyuma baza kwikanga abanyerondo birutse bacakirana na polisi iri mu kazi umwe muri butamenyekanye amazina yari yitwaje umupanga n'icyuma gicukura ahita araswa arapfa yagize ati uwo yarashwe nta byangombwa bamusanganye ahubwo basanze afite umutarimba bacukuza n'umupanga babiri bari kumwe nawe birutse musasa ngo yasaba urubyiruko rwo mu murenge ayoboye kumva ko gukira biva mu gukora nibatavana amaboko mu mifuka batazagira icyo bageraho umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP Jean Bosco Kabera yemereye Musake ko polisi yarashuwe umujura agapfa yagize ati nibyo abajura batatu bateye umuturage batobora inzu umuturage aratabaza polisi ihita itabara umwe mu bajura yarafite umuhoro ashaka gutema umupolisi nibwo umupolisi yamurasaga arapfa abandi babiri bariruka yongeye kwibutsa abantu kwirinda kurwanya polisi aho gufatiwe mu cyaha kemera akambikwa amapingu agashyikirizwa ubutabera Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri uwa 29 nyakanga 2020 rwategetse ko Chief Superintendent of Prison CSP Kamire Zuba akurikiranyweho icyaha cyitonesha kubera kwemerera Robert Nyamvumba umuvandimwe wa General Patrick Nyamvumba gusurwa ko akomeza gufungwa by'agateganyo CSP Kamire Zuba uyobora gereza ya Nyarugenge yari yajuririye icyemezo cyo gufungwa by'agateganyo iminsi 30 yari yakatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge uyu muyobozi uregwa kwemerera umuvandimwe wa General Patrick Nyamvumba gusurwa aho afungiye muri iriya gereza yari yabiyuriye ko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko ibyo yakoze byari mu nshingano ze ko ahubwo iyo atemerera iriya mfungwa gusurwa aribwo yari kuba akoze ikosa ubushinjacyaha bwo buvuga ko uriya muyobozi wa gereza yemereye Nyamvumba Robert gusurwa kuko ari umuvandimwe wa General Patrick Nyamvumba bityo ko iyaba arundi atari kumwemerera ubushinjacyaha bwasabye ko urukiko rwisumbuye rwagumishaho icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rugategeka ko CSP Kamire Zuba akomeza gufungwa uyu munsi urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwanzuye ko CSP Kamire
zuba akomeza gufungwa by'agateganyo kuko impamvu z'ubujurire bwe zidafite ishingiro. Umucamanza yagarutse kuri bimwe byavuzwe mu iburanisha ry'ubujurire aho yavuze ko ibyagezweho mu iperereza ry'ibanze bigize impamvu zikomeye zituma uregwa akekwaho ko yakoze icyaha kuko yarenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 muri gereza, akemerera ko iriya mfungwa isurwa kandi aziko bishobora gushyira mu kaga ubuzima bw'izindi mfungwa n'abagororwa. Umucamanza yavuze ko nk'umukozi wa RCS uri no mu rwego rwo hejuru yagombaga kuba yarubahirije ariya mabwiriza yatanzwe n'urwego asanzwe akorera, bityo ko kuba yaremereye iriya mfungwa gusurwa bigize impamvu ziganisha ku cyaha cy'itonesha. Abana barindwi b'impinja bapfuye mu ijoro rimwe muri iki cyumweru mu gice kivurirwamo abagore kibitaro bikuru by'iharare muri Zimbabwe kubera ibibazo by'abakozi bishingiye kuri COVID-19. Mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere muri ibi bitaro byo mu murwa mukuru, ababyeyi munani bari bakeneye kubyazwa byihutirwa babazwe. Barindwi muri bo abana babo babakuye mu nda bapfuye nk'uko bamwe mu baganga babyemeza. Abaganga babiri batifuje gutangaza amazina bazi neza ibyabaye hano bemereye BBC siko aba babyeyi bakuwemo abana bapfuye kuko ababyaza bari mu myigaragambyo mu gihe ibi bitaro byuzuriranye. Aba baganga bavuga ko aba babyeyi bamaze iminsi kwa muganga nta ubafasha mu gihe abaganga bari mu myigaragambyo. Imiti ni mikeya, n'ibikoresho by'abaganga byo kwirinda PPE ni bikeya mu gihe abaganga nabo bugarijwe n'akazi kenshi. Ibitaro bitoya byigenga clinics byinshi muri Harare byarafunzwe kubera ubwoba bwa COVID-19 kuko nta bikoresho byo kuyirinda bafite, ibindi kubera ibibazo bishingiye ku bukungu. Ibi byatumye abagore batwite buzura mu bitaro bikuru bya leta biri Harare ubu batagishoboye kubakira bose. Umuganga umwe yavuze ko ari ibihe bigoye cyane barimo, undavuga ko impfu za bariya bane ku wa mbere atari ikintu gishya ahubwo ari ibintu biba buri gihe. Dr. Kayumba Christopher wabaye umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda kuri wa gatatu tariki ya 29 Nyakanga 2020 urukiko rwa Kicukiro rwatanze umwanzuro w'urubanza rwe ruvuga ko rwamukatiye igifungo cy'umwaka umwe nyuma yuko rumuhamije ibyaha bikorerwa ku kibuga cy'indege no gukoresha imbaraga cyangwa gukangisha gukoresha imbaraga ku kibuga cy'indege. Ubwo yatabwaga muri yombi ku wa 10 Ukuboza umwaka ushize aho yari ku kibuga cy'indege I Kanombe, byavuzwe ko yari yasinze cyane. Ubwo humvwaga impande zombi, ubushinjacyaha bwavuze ko atari ubwa mbere Dr. Kayumba Christopher yari atawe muri yombi yasinze kuko ngo hari n'ikindi gihe yigeze gutabwa muri yombi agerageza kurwanya abapolisi. Mu iburanisha riheruka umucamanza yabajije Kayumba Christopher ubushobozi afite bwo kuba yakwangiza ikibuga cy'indege, amusubiza ko ari umunyamakuru, ibyiyongera kuri ibyo akaba ari umwarimu wa kaminuza ku buryo atabona ubwo bushobozi. Kayumba yavuze ko izindi nshuro enye yatawe muri yombi zose yabaga ari mu myiteguro yo kujya hanze ndetse ko afite n'amatike y'indege abigaragaza. Ubushinjacyaha bwo buvuga ko buri gihe Kayumba yabaga yasinze. Kayumba yakomeje ahakana ibivugwa n'ubushinjacyaha avuga ko ahubwo yibaza uburyo buri gihe polisi yamenyaga ko afite urugendo kuko buri gihe bamutangiriraga kwa rando cyane ko ari ku muhanda uva iwe ujya ku kibuga cy'indege Kanombe. Nyuma yo kumva ubwiregure bw'impande zombi, urukiko rwa Kicukiro kuri wa 29 Nyakanga 2020 rwatangaje umwanzuro warwo rutegeka ko Dr. Kayumba afungwa umwaka umwe kubera ibyaha yakoreye ku kibuga cy'indege. Ibi bivuze ko asigaje amezi agera kuri 4 muri gereza ugendeye ku gihe yari amaze afunzwe. Dr. Kayumba Christopher yari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'itangazamakuru, yari kandi n'umuyobozi w'ikinyamakuru The Chronicles giheruka guhagarika ibikorwa byacyo. Ndabashimiye cyane mwe mwese mwabanye natwe mu biganiro bitandukanye. Reka mbashimire cyane kandi kuko mukomeza kutwereka ko mubana natwe, muduha ibitekerezo, munatwereka ibyo twakosora kugira ngo amakuru yacu abashe kubanogera. Ndabashimiye cyane rero mwe mukora comment, reka mujye mudutera n'umusanzu mubashe gusharinga izi nkuru kandi tubabwira ko nta kindi kitubesheje hari ukugira ngo tubashe kubaha ibintu bibanogeye kandi byiza cyane bibafasha gukomeza gutera imbere no kumenya amakuru abera mu gihugu cyabiza. Mugire ibihe byiza cyane rero, turabakunda. Bye-bye.